Yesu tuva imirindi yagaruka shuti ihangane aje kukurukura kora chucheka igorere numva guhorera kumuwaza Yesu tuva imirindi yagaruka shuti ihangane aje kukurukura. Tatuzi bakabona imvura iba mu mirima ya twese imwe na rimwe ndetse bakaturusha na kwezi bakatwitiranya kuko dusangira ibishyimbo bakatwitiranya kuko dusangira ibyago akabirya kenshi baturusha n'ubutunzi akagenda mu modoka wowe utagira miga imbwa ze zigahaga wowe imva muri mani ariko hora itacu saho bicira hari igihe kimwe bizasobanuka rwose abana b'Imana tugaragara twembi uko tuzasa ikurahishurwa ni nacyo gituma abisi batatuzi bakabona imvura igwa mu mirima ya twese imwe na rimwe ndetse bakaturusha na kwezi bakatwitiranya kuko dusangira ibishyimbo bakatwitiranya kuko dusangira ibyago akabirya kenshi baturusha n'ubutunzi akagenda mu modoka wowe utagira miga imbwa ze zigahaga wowe imva buri manitse ariko hora itacu saho bicira hari igihe kimwe bizasobanuka rwose abana b'Imana tugaragara twembi hora ceceka wihorere numva guhorera kumuwaza Yesu numva imirindi yagaruka shuti ihangane aje kukurukura hora ceceka wihorere numva guhorera kumuwaza Yesu numva imirindi yagaruka shuti ihangane aje kukurukura. I need it.